umwe mu bakunzi bacu dusabye kumusubiramo amateka y'umunyamakuru wa eritere witwaga Gahabimana Kantano uyu nguyu akoresheje umunwa we yicishije abatutsi batagira ingano muri jenoside yakorewe abatutsi uyu habimana Kantano rero ibyo byerekeye ubuzima bwe twabashije kumukusanya ariko tuyibagezeho abumva radiyo rero yigenga eritere yabimakuru wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane turabacuruje mwese tubifuriza amahoro nubwo uge inkotanyi zo zitayashaka ubundi uyu habimana kantano yavukiye ahitwa muri komini muyaga mu cyo ari perezida ya Butare, uba uri mu karere ka gisagara mu ntara y'amajyepfo habimana kantano yamenyekanye cyane nk'umufana wa rentisiporo wayoboraga itsinda ry’abafana fanta abanda aho rentisiporo yabaga yagiye gukina hose kubera uburyo yavanaga niba barebye umupira w'amaguru mu gihe cye cyangwa se bakurikiranye batazi ingoma meyabe agavuze mu mikino yose ya rentisiporo uretse ibi kandi habimana kantano ari umunyamakuru kuva mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo inani. nwaramutse mutese iwanyu byifashe bite hano i kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro ntiryake badaturikije abongabo rero nibo batuma umuntu agira yenda ko gahagaze buke nyuma amasafuriya yaceceka umuntu akumva aruhutse ariko ntakeka yuko baba bagira ngo inkotanyi nyine bazumbishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri ariko niyo mu by'ukuri ayo masaso bakoresha ubusa gusa mu kazi ke k'itangazamakuru yamenyekanye nk'umwe mu banyamakuru bari bafite ingengo ya jenoside no kwanga abatutsi ku rwego ruhambaye n'ubu iyo uvuze habimana kantano hari abakubwira ko ari umuntu mubi babonye mu buzima bwabo bwose kantano yakoresheje umwuga w'itangazamakuru nabi cyane mazeho gufasha umuryango mugari w'abanyarwanda gusenyesha amagambo y'urwango yavugaga ntacyo yikanga nabavuga yuko ibintu mwamahaye ngo atumagura nabi natumaguheho gatatu ariko birakaze birakaza ariko ngo bibaha bibahakuraye kabisa muri iyo ndorerayo uwo mwobo wa mazi ejo hatazagira inyenzi iwunyuramo Kuva urugamba rwo kubahora igihugu rwatangira mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda leta y'u rwanda yari yihuwe habyarimana juvenali yafashe intambara irimo ihanganisha na arap inkotanyi yihinduriye amoko hagati y’abahutu n'abatutsi imaze ku biganza icyo yahise ikoresha itangazamakuru mu kugaragaza umututsi nk'umwanzi ndetse no kumurwanya rero kantana wari umunyamakuru wa olymporo yakoze ako kazi neza kuva mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda uretse kuri radiyo rwanda urwango ku batutsi yarugaragarije mu nyandiko yandikaga mu kinyamakuru cy'imvaho nacyo cyari kimwe mu bigize olymporo zimwe muri izo nyandiko reka tuzivugeho reka mbere kuri nimero magana inani mirongo itandatu na gatanu y'imvaho iyo usohotse mu cyumweru cyatariki makumyabiri n'ebyiri kugeza tariki makumyabiri cumi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda yasohotse harimo inyandiko nyinshi nk'iyo herena wanditse inyandiko igira iti amatagisi yagize uruhare mu kunyanyagiza inyarwanda kandi muri iyi mvaho harimo inyandiko ya habimana cantano yisengwe inkotanyi tuzatsinda muri iyi nyandiko ya cantano amagambo akomeye arimo urwango rukomeye ku nkotanyi ati nyanza turiya dusimba turya imyenda intare nk'uko uduco tumwe tw'inyenzi twiyitaga cyangwa se inyarwanda za rwiyemezo zishobora kutubuza amahoro zikadutesha abantu ibintu n'igihe byegererewe kuvuga ko zadutesha umutwe kugeza ubwo zidutsinze burundu ndakeka ko ari ukwisuzugura bikabije ni mu kindi kitwemezo ko tuzatsinda inyanga aho zituruka hose ni ingabo y'umutamenya perezida habyarimana aturamburiye ubumwe tubukomeyeho niyo umwanzi yakwita ku rutare nanone mwumvaho nimero magana inani mirongo itandatu na karindwi yasohotse mu cyumweru cya tariki ya gatanu kugeza tariki ya cumi n'imwe mu kwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda harimo indi nyandiko igira iti inyenzi turazitsinze mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu nahimana frederica wagize uruhare mu gushinga radiyo ltd yahindutse umuyobozi wayo ngo nayo yari yariye gutangira imirimo yayo icya mbere yakoze rero no gushaka abanyamakuru bari azi ko bazamufasha gukangurira abantu gukora jenoside ibyo kantana yakoreye nibyo yavugiye kuri ltd ni byinshi gusa hari ingero zimwe z'amajwi y'uyu mugabo amateka asigaranye n'uyu munsi wumva ukumva ubwoba burakwishe ntubwo hatariki gatandatu mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane amasaha make mbere y'uko jenoside itangira imana kantano ati ya kane ni agatanu, um, gomba kuwa kanu, muri atia rero ubwo jenoside yakorewe abatutsi yahagarikwaga uyu haba imana kantano yarahunze ahungira muri repubulika iharane demokarasi ya kongo yitwaga zahiri icyo gihe

Habyarimana na juvenal n'abari bayirimo zitangirira mu nama ideresilamu ku gicamunsi cyo kuwa gatatu tariki ya gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo icyenda na kane zikongera Kanombe ku mugoroba kuri iyo tariki ubwo indege yaraswaga abari bayirimo bose bagapfa amaperereza yarakozwe inkiko zabyinjiyemo ubushakashatsi bwarakozwe ariko ibimenyetso by'uburyo mu byakomeje kuzamo igihu ikinyamakuru igihe gikomeza kigira kiti icyakora hari amakuru tutabwirwa neza iyo uko byagenze hagati yo gusoza inama yigaga ku ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yarusha no guhanurwa kw'indege hari abavuga ko habyarimana yabanje kugirwa inama yo kurara akabyanga abandi bakavuga ko abapilote banze kwatsa indege akabotsa igitutu n'ibindi Inkuru ikomeza igira iti “Nta ntawasobanura neza iby'urujijo kurusha leta ya de coporos nyiri salatiyeri w'amazi y'imyaka cumi n'itanu ari umurinzi wihariye wa perezida habyarimana ariko koko ni nabyo leta ya de coporos nyiri salatiyeri ni umwe mu bari baraturanyijwe kubera ubuhanga yari afite mu kurwana nta ntwaro ukongeraho ubumenyi mukurashisha imbunda ziremereye yari mu basirikare bihariye batandatu biriranywe na habyariimana i darisalamu uyu musaza w'imyaka 64 yibereyeho ubuzima butuje mu burengerazuba bw'u rwanda mu karere ka rubavu niumuhinzi mworozi akaba n'umyanama w'ubuzima mu Kristo ukomeye mu itorero ry'abadivantisi 7 aho ikinyamakuru giye kivuga ko mbere yo kujya kumusura yakihanangiije ko utaza ku isabato kuko batashoboraga kumubona nk'umwe mubari idarisalamu munsi ndege habyarimana yahanurwaga yasobanuki ikinyamakuru igihe byinshi ku byo yibuka neza byabaye mbere yuko ihaguruka umunyamakuru wa igihe yaramubajije ati byagenze gute ngo usigaride alisaramu rutari de koporose nkiri salatiyeri nawe aramusubiza ati nari nagihwanye na perezida habyarimana ndumura inzobe we hafi garide de coro jyanasigaye kubera ko indege yacu yabaye nto kuko iyo barundi yari yagize ikibazo twimukira barundi bazana na perezida dusigarayo gutyo ubwo uhageze nijoro twumvanga indege yahanutse bayirashe uyu ni rutari de koporose nkiri ugikomeza ati twagumye Salamu kugeza muri nyakanga tariki ya kane ubwo bavugaga ko tuza mu rwanda twazanye na eya kameron itugeze iguma duhita twambuka mu rwanda tuhasanga perezida sindikubwabo n'abo bari bari kumwe gisenyi twahara ijoro rimwe duhita tugicyangombwa tuharara kabiri abafaransa bata igihugu cyafashwe niba mushaka kuba hano mube hano mubahise bafata icyemezo cy'uko twambuka bukavu umunyamakuru yongera kumubaza ati bukavu bakomeje kurinda sindikubwabo gurita ya de coporose nyiri salatiyeri nawe yongera gusubiza ati yegarike imibereho na ndi kubwabiza kungora kuba udahembwa bamwe twabivuyemo twari nka batatu tuvamo twigira mu nkambi nagize imana nkubitana n'ingabo z'u rwanda zari ziriyo nzana na bo niko naje hano muri iki gihugu ubwo yavugaga igihugu cy'u rwanda umunyamakuru yongera kumubaza ati tugaruke inyuma gato byagenze gute ngo ube mu baherekeza perezida isaramu ubwo nawe yaramusubije ati duherekeza perezida twari abasirikare nka batandatu nitwe bagennye twaje nk'abari mu kazi ka leta umunyamakuru wabaza rutaya de coporose nyiri salatiyeri ati mwagiye mu ndege imwe na perezida undi nawe yongera gusubiza ati twe twagiye mu ndege yakoranaga n'abamanuka mu mitaka i kanombe ariko indege zombi zagiye zikurikiranye muri icyo gitondo gusa perezida twagiye mbere ye rutaya de coporose nyiri salatiyeri yongera kubazwa ati mugezeho wahawe izindi nshingano nawe mu gusubiza arasubiza ati gen asigaye ku ndege nari ku ndege n'abapilote no gutaha indege burundu igira ikibazo nari narindaho byose narabibonye perezida w’u w'uburundi yaje mbere y'ubu rwanda agiye kwinjira mu ndege ye kwaka noneho habyarimana baraje ateneye noneho tugenda abasirikare nari kujyana nabo basigare abahore bo tujyana ntitugere akanombe mukomeza ubwo rero iyo uriye indege twebwe turasigara aburundi nabo binjiramo nibo baje baherekeje abo baperezida bombi iki ni ikiganiro umunyamakuru w'ikinyamakuru gihegeranye na leta ya de coporose nkiri salatiyeri akomeza amubaza ati amakuru y'uko abapilote biyangingiye habyarimana akurara akabyanga niyo undi nawe aramusubiza ati hari umupilote twari twicaranye ntibuke izina yavugaga ko bashobora kubarasa aravuga ngo ntitubibwire poroto kore yiyoberwaga na majoro mageza twabibwiye majoro mageza perezida habyarimana aratsemba ati nibanda nibandasabandase nta ntakimbuza gutaha mu rwanda byari hagati ya saa kumi na saa kumi n'imwe z'umugoroba uko niko leta ya de koporose nk'iri saransiyeri yasubije umunyamakuru wongera kumubaza ati habyarimana ntabwoba bwo uko yaraswa yari afite nawe urasubiza ati ndi mu mutima wari ko iyo bamubwiraga ibintu ntabwo yapfaga kubikurikiza ngo abyumve gutyo habyarimana nta gihunga yagiraga bamubwiraga amakuru ahubwo akabasuzugura ikinyamakuru igihe cyakomeje kibaza kiti bihuha by'uko azishwa mu gisirikare ntabyumwumvaga na mbere yo kugida isaramu leta ya de koporose nawe arasubiza ati twarabyumvaga baranabitubwiaga nk'abantu barindaga perezida w'igihugu kiri mu ntambara ibyo twabyumvaga gutyo twebwe bakaduha amabwiriza yuko dushobora kwitwara mu bihe nkibyo uburyo bwo kumurinda bwarahindutse kuko haje abafaransa niba batangaga amasomo yuko abantu bagomba kwitwara muih nicyo kuki mukuru w'ingabo namuana wahabyaraimana banze kwinjia u ng yo ngo s cyangwa se nsaaimana umugabo mukuru na dogiteri akingenewe wavuraga habyarimana babanje gusigara hasi noneho perezida ageze mu ndege avamo ababuze nibwo bwa mbere agiye mu ndege akavamo nari ndaho mpagaze ritade koporosenten yisiratsiyeri asura mo ibyo habyarimana yavuze ataka ingene ko sigenda avurwa nande ageze kuri nsabimana aramubaza ati gendagira ngo nze nyiriya ndege isigaye ntizanire agasima kuri make nibwo perezida yavugaga ngo monte bose bahita burira ikiganiro cy'igikomeje ritade koporosenten yisiratsiyeri yarabajijwe ati babizi ko indege ishobora kurazwa nawe urasubiza ati byashoboka nk'umwe mu basirikare bari bakomeye icyo gihe yongeye kubazwa ati no mu busanzwe ariko ngo umugabo mukuru ntiyagombaga kujyana na perezida ubwo leta ya de coporose nyiri salatsiyeri aravuga ati uwo ari wazanye nawe yavuze ko habyarimana yageze ku kibuga abonye neil handitseho imana tugiye he undi amwereka oruderedemisiyo uwasinyaga oruderedemisiyo ntiruhigira inoke enoke gukoraga mu biro bya perezida niwe wateguraga abantu bagomba kugenda gusa ubwa mbere perezida yari ajyanye w’ingabo ikiganiro leta ya dekoporose nkiriseratire yagiranaga n'ikinyamakuru igihe cyenda kugana ku musozi arabajijwe ati mwamenye ko indege yahanuwe muri he nawe mu gusubiza yarasubije ati indege yamaze kugenda dusura mu mujyi batujyana muri hoteli kiri indege bayihanuye nijoro twari tutararyama dutaramye hari nko mu masatatu z'ijoro wari umuyobozi wa hoteli niwe waje kutubwira ati indege bayirashye n'abari bayirimo bose baguyemo ahita abazwa ati ubwo mwabyakiriye muti nawe mu gusubiza arasubiza ati ari twasigaye twijujuta ngo tuba twatashye ariko byahindutse byishimo urabyumviye hano washakaga kuhajya ukumva habereye impanuka nta mpamvu yatuma bidahinduka twarababaye yego ariko urabyumva twaramanjiriwe birumvikana dusegera dutegereje ibizaza ibyaberaga mu rwanda twarabikurikiranaga ku maradiyo kandi batuzaniraga ibinyamakuru bazagezweho iri tugasoma ikindi kibazo mu bya nyuma muri icyo kiganiro cyaragiraga kiti ese iriya mpanuka ubona itari kwirindwa nawe mu gusubiza yarasubije ati yeza guhindura wenda karara cyangwa se wenda bikagenda uko bavugaga ngo bagwigoma pilote ni we wabisabaga ati tugwigoma byadufasha ntitugwikanombe hanyuma perezida kambuka ku gisenyi n'imodoka ikibazo cya nyuma mu kiganiro leta ya deko poruse nyiri seratiyeri yagiranye n'ikinyamakuru igihe cyaramubazaga kiti kuki mwategereje amezi atatu ngo mubone kugaruka mu rwanda nawe mu gusoza asoza agira ati twashakaga ka kugaruka ariko tukumva nta nzira minafete ya tanzania yazaga kudusura ariko ikatubwira ko nta nzira batubwiraga ko igihe bazabona ni ngombwa bazatwohereza icyo ni ikiganiro cyumvikana icyo leta ya de coporose nkiriseratsiyeri yitangaje ku byerekeranye n'ibya berida Salamu mbere y'ihanirwa ry'indege habyarimana ya na mirongo itanu mu kubagezaho ibikubiye muri iki kiganiro twifashishije inkuru y'ikinyamakuru igihe yanditswe ku itariki makumyabiri n'imwe werurwe muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ku isaha ya saa tanu na mirongo itanu n'ibiri umurambo habyarimana wa kukigarujyanwa ku gisenyi aho watwawe na zigira nyirazo poroto ubwo wari muramuwe ndetse icyo gihe yatwaranye n'uwa muri umunawe Colonel Elisa Gatwa kuko nawe atarashyingurwa muri konva ya gatangaza bava ikigare berekeza ku gisenye zigira nyirezo ari kumwe n'abavandimwe bahabya imana ari bo bashiki be babikira abo barimo Sere Godrive ndetse na Sere Telesfori uti bagiye na muri umunawe habya imana Dr Bararengana Serafe umurambo wa president habya imana aho isujyanwa mu ruganda rw'icyayi rwa rubaya hategerejwe imihango yo kuzamushyingura mu buryo babyifuzaga une part, partie de l'avion la siti ni pati dolari serivisi zaziguye ariko ushaka uzahora uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yahemakoruda reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi tivi musobanukirwe amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhavekani budakoze sabusikarayibi kugira ngo makuru meza akomeze abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha tariki ya gatandatu mata muri muikn hashize amezi umunani amasezerano ya rusha asinywe by'impfabusa idaresalamu muri tanzaniya hateraniye inama y'abakuru b'ibihugu igamije kwiga uko ikibazo cy'u rwanda cyari kimaze kubihagaterera nzamba yari muri iyo nama atahutse nibwo indege ye yarashwe igwa mu busitani bw'inzu yabagamo dore ibisigazwa by'iyo ndege byafashwe ikimara guhanurwa perezida juvenal wavutse tariki ya munani z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'igihumbi kimwe maganacyenda mirongo itatu na karindwi yapfuye tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe maganacyenda mirongo icyenda na kane aguhaye mu iturikari ridasanzwe ry'indege yarimutwaye farikoni mirongo itanu biturutse ku gitero gihambaye cyagabwe kuri iyi ndege gapfana n'aho bari bari kumwe bose barimo na perezida w'uburundi sipiliente aryamira nyuma yo gupfa perezida habyarimana ntigeze ashingurwa nk'umuperezida oya yewe si na benshi bazi uko byagendekera umurambo we uyu wahoze ari perezida w'u rwanda byavuzwe ko ishingurwa rye ryari kwibasira abatutsi benshi mu gihe byaje kumugendekera bite rero inkuru benshi badafiteho amakuru tugiye kwigarukaho biturutse ku mukunzi wacu wadusabye ko tumubwira amaherezo y'umurambo wa perezida habyarimana naho washyinguwe iyi ni nsinzitv uwo bategura iki kiganiro mu giye kumva n'ibizimana christian naho njye wagitunganyije mu majwi nka ba ngeye no kukibagezaho nitwe rike safari mbahaye ministre de la adfnaofnd der an au aupeuple randai le des inopindu hef de leta mjval ur s6a42h30 canombe laparayi kiriho amenido za isaramu ayo ndetse desondiba zirimo nonidentifiye nabibabwiye ntangira ko habyarimana yapfuye tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane yapfuye afite imyaka mirongo itanu n'irindwi urupfu rwe nk'uko byagaragajwe na raporo zitandukanye z'abahanga n'abashakashatsi zahamije ko mu buryo bwa nyabwo indege fadiko na mirongo itanu yari itwaye perezida habyarimana yarasiwe mu kigo cya gisirikare cya kanombe cyangwa hafi yacyo kuko haba mu bugenge n'ubuhanga bwa siyansi ku bijyanye n'impanuka z'indege byose byagaragaje ko aho indege yarasiwe n'aho yaguye kuko yaguye mu rugo kwa perezida habyarimana byose byemeza ko iyo ndege yarasiwe mu gice cya kanombe cyagenzurwaga n'ingabo za leta fari iyi ndege ikimara kuraswa mu buryo bwihuse aho yari irimo igurumanira aho ngaho hahise hagutwa n'ingabo za leta zo mu gashami gato kihariye ka krapu kari kavuye muri batoyi y'abaparakomando yiyoborwaga na majoro arize ntabakuze kandi yabaga mu kigo cya gisirikare cya kanombe izi ngabo za leta icya mbere zakoze ni ukubuza ingabo z'umuryango w'abibumbye minwari kugeraho ngo indege imaze kugwa ariko ingabo z'abafaransa zari zihawe ikaze yo kuhagira nta kibazo indege imaze gushwanyagurika ingabo za leta zatangiye gukura imirambere aho yari yahirishyirwa ku ruhande none izanirwa leta na koroneli dogiteri baransaritserola uyiyoboraga ibitaro bya kanombe nk'umuganga mu kuyisuzuma umwanditsi Andrew ruwerizi yanditse ko mu gihe indege yaturikaga imirambere bari bayirimo yatakaye ahantu hose haba ku mbuga mu rugo kwa habyarimana ndetse no mu ntoki zari zihegereye kuko nkubwo murambo wa perezida habyarimana wari waguye mu mirima ye y'indabo ari naho watoraguwe naho wamuganga we dr emaner akingeneye wo watoraguwe mu igaraje aho yari yaguye hejuru y'imodoka zari mu igaraje mu gihe imirambo y'abapilote batatu b'abafaransa batwaraga indege falcon itanu yo yasanzwe hanze y'inkuta z'urugo rwa perezida habyarimana umuhungu muto wa perezida habyarimana witwa jarik habyarimana na we yari arimo afata amashusho yibyo byose byarimo biba iyo mirambo yashyizwe aho ngaho mu rugo kwa perezida habyarimana maze imiryango y'abaguye mu ndege itangira kugera mu rugo kwa perezida kureba abantu bayo ndetse ubwo niko n'abasirikare bakuru mu gisirikare cya fari cya leta y'u rwanda ndetse n'abategetsi bakome mu kazu nabo batangiye kuhagira ababanjirije abandi kuhagira niba ashiki ba habyarimana bari ababikira abo ni sere goderive na sere telesifore musenyeri vincent senge yumva nawe yahise ahagera atangira amasengesho kuba ari bamaze gupfa umuryango w'abaguye mu ndege wabanje kugera kwa perezida habyarimana ni uw ambasaderi renzaaho jivenar ndetse n'uwa nsabimana nsabaimana deogratias nawe yari ikiri mu gahinda ko kubura babo muri umuntu wa perezida habyaremana witwaga dogiteri bararengana selafe wiyekoraga mu bitaro bya sehhibey butare na we mu mwanya wakurikiho hese ahagera zanywe n'indege ya helikopteri umwanditsi andrew wellis mu gitabo cye dini blaod yanditse ko muri uwo mugoroba nta no gutegereza nibura nga imirambo ikurwaho ngaho ahagaze hejuru yayo nta kugaragaza agahinda na gato ngo agatakanze gahabyarimana ahise asaba ko yavugana na perezida mitera ndetse na mobutu mu ibanga nta n'umwe ubumva ikindi agatakanze gahise ahugira mu bikorwa byo gutanga amabwiriza yo kwica abatutsi haherewe ku banyapolitiki yitaga abagambanyi yibyitaga ko ari ibikorwa byo kwihorera kubera ko umugabo we yari amaze gupfa ngo rero ibyo byose byagombaga gutangirira kuri abo banyapolitiki ndetse bigakomereza ku batutsi muri iryo joro ni uko mu rugo rwa habyarimana ibintu byari byifashe igihe yari amaze gupfa ariko nanone urupfu rwe mu buryo amateka azi neza kandi yibagirwa nuko ariyo kari tihambaye n'igiciro gihambaye akazu kayoborwaga n'umugore we agatakanze habyarimana akishyuye kugira ngo gatangire gushyira mu bikorwa umugambi wa jenoside yo gutsemba abatutsi mu buryo bwo kubamaraho burundu nkuko abari bakarimo bari barabipanze kuva mu myaka y'ibihumbi magana cyenda mirongo cyenda kwemera kwica habyarimana kuri bo nicyo cyari impamvu yonyine kandi ikomeye bari guha amahanga kuko bari batangije jenoside ngo bisa naho nta yindi mpamvu yo gutangira gutsemba abatutsi bo ubwabo bari bafite batabanje kwica habyarimana nka perezida barangize bakabyitirira iyo mpamvu maze bakabishyira mu bikorwa ibyo ni tutsi, na ko byagenze maze babyumvisha abaturage b'abahutu b'abaheza nguni na bo gutsemba abatutsi babigira intego benshi bati ni ikinyoma kitabahiriye kuko ntiwasobanura ukuntu umwana wari uri mu ndaya nyina ataravuka iri ni ihuriza abajenosideri bananiwe gusobanurira isi igihe batsembaga abatutsi n'uyu munsi kubisobanura byarabananiye kandi n'amateka azakurikirahoazakomeza kubihamya neza kuko nta busobanuro buzigira babona kuri iyi ningo ui bo rero ku bahutu b'abahezangunibateguye jenoside bakanayishyira mu bikorwa bisa naho habyarimana wari umaze gupfa nta kindi yari amaze uretse kugirwa agakingirizo k'impamvu abahutu bari bashingiye kuri politiki ya hutu pwer bari batangiye gutema abatutsi no kubatsemba bahereye iruhande ariko ubundi kurundi ruhande hayariana wari wapfuye kindi yari auze kukoubo umuambo w'bwabwo washyizweaho ngaho rwose ntiwongera no kugaruka ku mpamvu zihutirwa zagombaga kugira icyo zikorwaho ahubwo guhera ku mugore we n'abandi bategetsi bose haba abanyapolitiki n'abasirikare bahise bahugira mu bikorwa byo gutsemba abatutsi no kugaba ibitero ku ngabo za rp inkotanyi habyarimana atakara aho ngaho nk'igikoresho cyarangije umurimo wacyo kuko nk'uko bisanzwe bigenda mu bihugu bitandukanye byo mwisi iyo abanyacyubahiro ku rwego rwa perezida by'imana usanga inkuru zose ziberekeho ndetse bakanahabwa agaciro bagashyingurwa mu cyubahiro n'ibindi bitandukanye ariko kuri habyarimana byari bitandukanye gusa yagarukwagaho gusa agaragazwa nk'impamvu nyamukuru yari yatumye jenoside yaririmo ikorerwa abatutsi baho babashinje ko ari bo bamwishe ariko hirya y'ibyo nta kindi yaravuze ku bantu be bafuritse icyo nyine kuko umurambo wahise ujyanwa kubikwa mu byuma bikonjesha imirambo mu bitaro bya gisirikare bya kanombe kuva icyo gihe bisa naho nta wundi wongiye kumutekerezaho mu buryo bw’ukuri kw'ibintu ariko hanze abajenositeri bagombaga kumuvuga bamwita umubyeyi n'umuyobozi utangaje ariko kuri bo habyarimana ari igikoresho kiriho cyari cyamaze kubageza ku byo bashakaga nta kindi yari akimaze ndetse ibyubahiro bihabwa abakuru b'ibihugu babaga bamaze gupfa mu bihe bye ntabwo byari mu mitwe yabo nta n'umwari umwitayeho yari ari ahari umurambo nyine ibyo byari byarangiye nk'ikiminyimenywe kigaragaza ibyo byose umugore we yishakiye abamubaye iruhande mu gihe kirekire cy'ubuzima bwe akaba na nyina w’abana be hagati akanze gabyara imana mu ishusho itarimo ikimwaro na gitoya ndetse n'impuhwe nkeya zishoboka ndetse kuri benshi bikaba ari ibikorwa bitarimo ubu muntu na bukeya ku wa gatandatu tariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane uyu mugore yifatiye indege ku bufasha bw'ingabo zari muri z'ubufar ajya kwiturira mu bufaransa muri hoteli y'inyenyeri eshanu kuri we umugabo we ntiyari ikintu cyatumaga ahangayika. ku buryo atagira urugendo amaze iminsi itatapfuye akamutaho ngaho nta no kumushyingura ndetse yewe ntigeze anasaba mitiweli ko mu kumutwara n'umurambo we w'inshuti y'igihe kirekire perezida habyarimana nawe watwarwa oya ntibyari bimufasheho ibyo amateka arabizi ubusanzwe birazwi hose mw'isi ko umuryango w'uwo umuntu nta kintu udakora kugira ngo nibura ashyinguranwe icyubahiro ariko rwose iri tegeko karemano bisa naho ritarebaga umuryango wa ko uretse umugore utari witaye kuri iyo ngingo n'abana babyiranye nta n'umweugeze abihe umwanya kuko batatu bari kumwe na nyina mu rwanda nabo bahagurukanye mu rwanda tariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane ubwo yerekezaga mu gihugu cy'ubufaransa benshi bati rwose iri ni ishyano niba utuye umugore wapfushije umugabo mu buryo nk'aburiya byasaga nta ntacyo bimubwiye ahubwo akifatira urugendo akava mu gihugu nk'aho nta cyabaye nyamara birazwi ko nta gihambaye yahungaga kuko n'uyu muntu wa mbere wari ufite umutekano uhambaye kurusha abandi bose mu rwanda mu gihe agihari benshi batikini ki ikimenyetso ntagereranywa cy'uko habyarimana akuri agata atari akiriuho agaciro ahubwo yari igikoresho cyamaze gutakaza igihe agata kanziga habyarimana niwe wa mbere wagaragarije isi yose hi ko inyuma y'ishusho yaririmo igaragazwa n'ubutegetsi bwa leta y'u rwanda ko inkotanya ari zo zari zarasha indegeye habyarimana harihihishemo ikindi kintu ngo kuko imyitwarire y'uyu mugore yatangiye kugaragaza ko hari ibindi byari byakozwe byari byagizwe ibanga ngo ariko buryo umubiri ntubeshya ngo mu byemezo yafashe ibyahamije neza uko agata yafataga umugabo we ku buryo urupfu rwe rwasaga n'urutamutunguye aha niho na benshi bamushinja kugira uruhare mu rupfu rw'umugabo we bahera benshi rwose myitwarire gatihamye neza ko inzira byari byaciyemo ngo umugabo we yicwe yarayizi neza batiyo biba byaramutunguwe agatakanze ngo abe yarahamye mu rwanda agashingura umugabo we nk'ibisanzwe akanamuririra ariko ngo ibyo umugore we wari waramaze kumaramaza kugumana ubutegetsi mu biganza bye n'abasaza be ntacyo yari yitaye ku mugabo we wari wamaze gupfa agata kanzigamaze kuva mu rwanda inshingano zo gushyingura umugabo ndetse na musaza we elise gatwara wapanye na habyarimana izisigiye musaza we mukuru yizeye kurusha abandi bwana zigira nyirazo porote na hagata we yari agiye kwibera mu buzima bw'irihantagereranywa muri hoteli y'igitangaza ndetse y'ubwiza butangaje ya foresiti hili hoteli ni mu murwa mukuru ubufaransa waparirwa hagati neza asize umugabo we mu byuma bikonjesha imirambo byo mu bitaro bya gisirikare bya kanombe bisa naho agata nta na kimwe yari afite cyo gukora ku mugabo we bisa n'aho agata nta na kimwe yari afite cyo gukora ku mugabo we nyamara kuri benshi isuku yarakwiye kubigenza koko rwose niba ataranakundaga umugabo we babyaranye ntihari no kwirengagiza akarenzaho nibura akahaguma bakamushyingura ibyo ni ibitekerezo by'abantu kandi ni uburenganzira bwabo kubitekereza gutyo ariko nanone n'ubwo agata yari yigendeye atayi umurambo w'umugabo w'inyuma aho ngaho abari ku ruhembe rw'imbere mu gukora jenoside bari bafite indi nkingo yihariye y'umumaro bashaka gukoresha umurambo wa perezida habyarimana byari ikintu izwi imihanda yose yigihugu kuva mu ruhengeo ugataha butare ndetse no kuva ikibungu ugataha icyangugu interahamwe zari zibizi ko hari igihe kizabaho cyo kuzashyingura perezida habyarimana bitaa umubyeyi ku buryo bizwi neza ko hari abatutsi bagiye bateganyirizwa kuzicwa uwo munsi esi yewe kabiri kandi awe wasanga ai uko bimeze kuba warmvise bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi basizwe n'ibitero by'interahamwe zabicanye iruharwa bavuga ko bazabica bashyingura haaaa ngo bazaborosa umubyeyi mu buhamya butabara iki ngingo ikunda kugaruka kenshi iyi ni inkuru izwi rwose ariko uyu mugambi karaha ubutaka w'abajenosideri ntiwigeze ushoboka kubera ko ingabo za arap inkotanyi zitegereza zibemerera ko bashyira mu bikorwa iki gitekerezo kibisha cyo kumaraho abatutsi mu gikorwa cyo kubatsembaho burundu bitwaje ishyingurwa rya habyarimana mu gikorwa cyo kubatsembaho burundu bitwaje ishyingurwa rya habyarimana nk'uko n'ubundi bari babitangiye bitwaje urupfu rwe ahubwo ko inkotanyi zakomezaga gukaza umuvuduko mu ntambaro yo guhagarika Jenoside. murambo habyara imana wakuye kigali ujyanwa ku gisenyi aho watwawe na zigira nyirazo porotugo wari muramu we ndetse icyo gihe yawutwaranye n'uwa murumuna we koroneli elisa gatwa kuko nawe yari atarashyingurwa muri komvu ya gatangaza bava i kigali berekeza ku gisenyi zigira nyirazo ari kumwe n'abavandimwe ba habyara imana ari bo bashiki be baba abo barimo sere goderive ndetse na sere telesifori utibagiwe na murumuna wa habyara imana dogiteri bararengana selafe umurambo wa perezida habyara wahise ujyanwa mu ruganda rw'icyayi rwa rubaya hategerejwe imihango yo kuzamushyingura mu buryo babyifuzaga kuwushyira ahangaha ko wari ukugira ngo babanze bitonde bashaka aho wari kubikwa neza kugira ngo utazangirika kugeza igihe uzashyingurirwa. umwe mu batanga abuhamya wiboneye icyo gihe zigira nazo n'abo bari kumwe yavuze ko zigira nyirazo yakoresheje inama akabwira abaturage ko abatutsi bagomba kuryozwa urupfu rwa muramu habyarimana ndetse na murumuna we elisa gatwa ndetse icyo gihe nibwo sa eri yashinguwe biteguwe na mukuru we zigira nyirazo rwose sa gatwa ku gisenyi ariko habyarimana we ntiyashing ubwo hari hategerejwe igihe cya nyacyo cyo kubikora nibwo rero umurambo we wavanga mu ruganda rw'icyayi rwa rubaya aho wamaze igihe gito wiganwa mu cyumba cy'ubukonje ntagereranywa cya burarirwa aho bari bizeye neza ko utakwangirika ahawe hamaze igihe kirekire ariko nanone ahangaha umurambo umaze kugezwa muri icyo cyumba muri burarirwa kuri zigiranye nazo ndetse n'abavandimwe ba perezida habyarimana bari batangiye kubibona neza ko kumushyingura uko babyifuzaga mu mugambi wo kumara aho abatutsi byari bitangiye kugera mu gihe bitagishoboka kubera ko ingabo za rp nkotanyi zarimo zishushubikanya afari hamwe imihanda yose y'u rwanda ubutaka bari basigaye bagenzura bwari buto barimo babibona ko iherezo ry'ubutegetsi bagumanya imyaka irenga yari muri ribasatira ubwo ni bwo batekereje kumushyingura nonehiwabo mu rugo rwari hafi y'ikiyaga cya kivu mu gasiza ariko ibi byo babitekereje bakererewe kuko intambara bari bamaze kwitakaza igisigaye kuri bari uguhunga ubwo igitekerezo cyo kumushyingura none cyashyizwe iherezo burundi no gufatwa k'umugi wa ruhengeri basanga ntayandi mahitamo ubafite uretse guhungana umurambo wa perezida habyarimana ni igikorwa bafashijwemo n'inshuti y'ibihe byose ya perezida wa Zayire mwashari mabutu ku itariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane ku isaha ya saa kumi n'imwe z'umugoroba major mpiranya wari ukuriye umutwe w'abasirikare barindaga perezida habyarimana nibwo bwo yasezeye ku murambo wa aho wohereza ishami ry'umutwe w'abasirikare barindaga umutekano wa Mobutu, ni ishami ryitwaga special president division dsp barangije bambukana umurambo habyarimana ku mupaka wagomba bawujyana muri congo mu ibanga rikomeye noneho gushyingurwa kwa habyarimana kwari ari gushyizwe mu maboko ya mobutu byihuse mobutu na wo murambo ahesa wujyana ikinshasa aho washyizwe mu bitaro byangariye manashono hosipito aha rero nibwo noneho mobutu yamenyesheje agatakanziga wari uri mu bufaransa ko umurambo w'umugabo uwo uri ikinshasa aha rero nibwo bombi bemeranyije gushyingura habyarimana mu gice cy'amajyaruguru y'igihugu ahitwa Badorita hari ingoro y'agatangaza ya mobutu agata habyarimana wasaganaho ikizere yajyanye mu bufaransa cyari kimaze kumushirana kuko ingabo zizari zamaze gutakaza intambara ndetse n'ubutegetsi yagenzuye imyaka 2aramucye mu myanya y'intoki noneho yaje gushyingura umugabowe mu gihe mu mezi make yari ashize igihugu cyari mu biganza by'agenzura byose itari na gato tariki ya z'ukwezi kwa mu iyyari ta uiik agata kanziga ari kumwe n'abana be ndetse namurumuna wa perezida habyarimana ari we r bararengana serafin bose bageze muri Kongo baje gushyingura habyara imana bukeye bwaho tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 1994 mu muhango wa yobwe n'umusenyeri w'umuzayirwa mu isanduku yavanwe kinsha seri hibendera ry'u Rwanda umurambo wa president habyara imana nuko washyinguye badorite muri Republika ya Demokarasi ya Kongo yitwe gazayira icyo gihe muri uyu muhango dr bararenga na Serafine wafashe ijambo avuga kuri mukuru wanashimira mu butuku bw'iyo serivisi ariko ubwo rero ingingo yo gushyingura habyara imana ntiyari irangiye kuko hashize imyaka ibiri n'igiciye ingingo yongeye gusubirwamo ni mu gihe ingabo za lolandezire kabila zarimo zumvisha mobutu ko ubutegetsi bwe bwendaga kugwa igitinyino n'imbaraga yahoranye biri kumushiraho arikurwana n'ubuzima byamucanze rwose mu gihe rero ingabo za afdl zarimo zerekeza kuri badorite kuyigarurira mobutu yataye umutwe ndetse ari gukora ibishoboka byose ngo ahunge nibwo yibutse ko aho yari ari naho hari hanashyinguye habyarimana kandi yumvaagatahamusiga ku itariki ya cumi na kabiri z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo cyenda na karindwi umurambo wa habyarimana nibwo wavangwa aho wari warashyizwe ushyirwa hamwe n'ibindi bintu byinshi byavanywe na Mobuti badolite bijyanwa icyinshi cy'ubwo mobutu yari arimo ahunga mobutu amaze kugira icyinshi umurambo wa habyarimana wamaze iminsi itatu mu ndege mbere y'uko mobutu afata icyawukorera mbere yo guhunga bya burundu nibwo rero kuwa wa kane tariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo cyenda na karindwi ry’abahindu none umurambo wa habyarimana uratwikwa ivu urya ryoherezwa mu mazi nk'uko bisanzwe bikorwa mu mihango nk'iyo yo gutwika imirambo. Umwe mu bantu ba hafi ba mobutuwe abigarutseho nyuma ati mobutu ikintu yatinyaga kurusha ibindi ni uko yari gufatanwa umurambo wa habyarimanauwo muntu yaragize ati'' iyo yabaga imbanare ahise amujugunya mu mazi ngo ariko mobutuwe afataga habyarimana nk'umwe mu bana be ngo ku buryo wumvaga icyo gikorwa cyakorwa uko bikwiye rero ngwino nagwo yifashishije uwo muyobozi w’idini iry'abahindo muri icyo gikorwa kugira ngo gikorwa uko bikwiye maze birarangira maze mobutuna we afateye ikirere arahunga aha ngaha bitandukanye na gat kanzi gahabyarimana mobutu w'ubufaransa ntibwemeye kumuha ubuhungiro ahubwo yafashijwe n'umunyagitugu mugenzi w'umusangirangendo mu gukorana n'abafaransa muri dili zitandukanye akaba umwami wa marok hasani wa kabiri ariko bisa naho nawe atari afite igihe kirekire ku isi kuko nyuma y'amezi atatu n'iminsi mike ahunze kongo9 tariki kwa ku myaka mirongo itandatu n'itandatu yaguye mu bitaro bya gisirikare ni ibitaro bya raba militaro hosipito ku murwa mukuru wa raba muri maloge ni ukwi nk'urijyanye n'ishyingurwa ry'umurambo habyarimana yarangiye utwitswe yagenze aho umukunzi wacu washatse kumenya uko byawugenda icyenda ko twabigarutseho mu buryo bwihariye nawe akaba amenya amakuru yifuzaga nanya soje ntiyo rero nshimira mu mwese twabanye muri iki kiganiro hasigaye ntaho ubutaha mu bindi biganiro byacu byose nababwiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo cya endi ruweri seyise sit uwo bategura iki kiganiro mwakurikiraga n'ibizima na christiya nawe njye waki ubagejejeho nitwerikesafari mwakoze cyane imana ibarinde